ibihe byiza kuri mwebwe mwese mukomeje kurikirana Ibihe TV. Tubibutse ko niba utarakanda ku ijambo subscribe ugomba kurikanda, ukibuka no kanda kunzogera iri imbere y'iryo jambo subscribe, ndetse no gusangiza abandi byigisho tubashiriraho buri munsi. Ukibuka no kutwandikira kuri nimero ya WhatsApp uri kubona kuri ekara yawe. Murakoze Imana ibaho umugisha. Amazina nitwa Kirara Wilbert, nkaba ndi umukristo, nkaba ndi mwene so, ariko iyi Imana yabyemeye njya mbasha no kuganira ijambo ry'Imana mu buryo bwagutse, haba ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se mu nsengero cyangwa se ahandi hose. Yesu abaho umugisha. Yego, Imana ibaho umugisha. Nje ndi Theogene Uwiringiyimana, ndi kumwe na Cyprien kuri kamera. Dushimye Imana rero duhaye umwanya kugira ngo tuganire. Tugiye kuganira ku ngingo ikomeye, navuga ngo ikomeye, ijyanye n'amatitre abakozi Imana bafite, abahamagawe gukora umurimo n'inshingano barimo bafite. Ese ari amatitre asobanuye iki? Uyu munsi nibyo tugiye gusobanukirwa. Iyo tuyumvise, niba hari uwitwa bishop, niba hari uwitwa reverend, niba hari uwitwa pastor, bitandukana bite, bisobanura iki? Nibyo tugiye guheraho dusobanukirwa. Tubahaye ikaze rero tugira ngo dusobanukirwe ibyo bintu mu buryo umuntu wese ashobora kuvuga ngo ibintu nanjye ndabyumvise. Amen. Yesu abaho umugisha. Nagira ngo nkongerereho yenda mbere yuko tuganira ku matitre. Ushobora kuba ayuvuze ari make. Amatitre uvuze ni make cyane. Ngiye kukongeraho n'ayandi. Amatitre maze kumva, hari uwitwa ngo General Pasteur. Mu Rwanda ntayo dufite, ariko tuyasanga mu bihugu nka Cote d'Ivoire na za Benin. Hari n'undi niyumvishe yitwa Melchisedeki. Rero hari n'abandi bitwa ngo Marechal mu murimo n'abapasteri. Hari uwitwa General gusa, nta kindi yashizeho, ndamuzi, simuvuze izina nubwo atari mu Rwanda. Hari abitwa ba Reverend mu Rwanda, ngira ngo niryo zina abantu bamenyereye, turaza kubirebaho. Hari abitwa ba pasteur, kuko nawe pasteur ijya muri titre buriya, ndaza kubisobanura. Hari uwitwa mwarimu, nayo ijya muri titre. Hari uwitwa diakoni, nayo ni titre. Ngiye kubabwira ibintu abantu batari bazi, bamwe benshi batanazi, ariko hashize nk'imyaka irenga hafi nk'itanu cyangwa itandatu ibi bintu mbimenye, ndetse mbihishuriwe, nabiganiriye n'abashumba batari bake n'abakozi Imana benshi. Ariko nsanga bamwe Imana yarabasanze, abandi nsanga ntibabyumva. Rero Imana ibaho umugisha kuba mwatekereje kuza kugira ngo tuganire kuri ibi bintu bikomeye abakristo bajya mu ijuru bakwiye kumenya. Kubera ko ibintu by'amatitre ni ikintu kijyana n'ikintu cyitwa ubwibone mu murimo w'Imana, kandi biriya bibiri nicyo tugiye kureba. Nagira ngo mbere yuko dutangira dutandukanye titre na fonction. Mu Kinyarwanda muramfasha, ntabwo nzi Kinyarwanda cyinshi, ariko dutandukanye icyo bita titre n'icyo bita fonction. Turaza kuvuga ngo amazina y'umurimo n'uwo nizo nshingano uwo murimo wagakwiye. Ese ubundi Yesu yigeze yemera amazina y'umurimo? Nibyo tugiye yemeye inshingano mu murimo, ariko ntago yigeze yemera titre mu murimo. Yaravuga ngo niwe mushumba, we yitaga umushumba. Yego, w'intama. Yego, niwe mushumba. Turaza kureba Matayo. Nagira ngo abadukurikirana umuntu bishobora bumbure Bibiliya muri Matayo 23, duhere ku murongo wa mbere. Impamvu nshatse guhera ku murongo wa mbere, nubwo icyo nshaka kiri ku murongo wa 8 kugera kuri 12 cyangwa 11, nashatse ngo duhere ku murongo wa mbere twumve context cyangwa se icyo Yesu yararimo kubwira abantu. Yesu nta na rimwe, ndi imbere y'Imana Data wa twese yampamagaye, Yesu nta na rimwe yigeze yemera titre ku mukozi w'Imana, ahubwo yemeye icyo bita fonction. Ni ukuvuga ni umurimo nkora. Niba ndi pasiteri, ntago ndi pasiteri. Niba jewe Kirara Wilbert mbaye pasiteri nkasengerwa nkaba pasiteri, ntago bisobanuye ko niswe pasiteri. Ndaza kubisobanura. Twajya tuguhamagara gute se ubwo turi? Murampamagara amazina yanjye. Kuki mumpamagara? Murampamagara ndi mwene so. Ndaza kubisoma hano. Murampamagara mu mazina yanjye kuko arazwi. Ariko ntabwo
igomba kuba titre yiyongereye ku izina ryanjye. Ndaza kubisobanura kugira ngo dutandukanye Abakorinto, urwandiko rwa mbere Paulo yabandikiye ibice 12 ku murongo wa 20 ndumva ari na 8. Noneho dutandukanye na Matayo tugiye gusoma turebe ese Yesu aratwemerera titre. Nico nshaka. Matayo rero 23 murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu abuza abigishwa gukurikiza imigenzereze y'abafarisayo. Umurongo wa baravuga ngo maze Yesu avugana n'iteraniro ry'abantu n'abigishwa be ati abanditsi n'abafarisayo bicaye ku ntebe ya Mose. Nuko rero ibyo bababwira byose mubikore mubiziririze, ariko imigenzo yabo mwe kuyikurikiza kuko ibyo bavuga atari byo bakora. 4 bahambira imitwaro iremereye idaterurwa bakayihekesha abantu ku ntugu, ariko ubwabo ntibemere kuba bayikozaho n'urutoki rwabo. Ahubwo imirimo yabo yose bayikorera kugira ngo abantu babarebe. N'impapuro bambara zanditsweho amategeko cyangwa se amagambo y'Imana bazagura bakongera inshunda z'imyenda yabo, kandi bakunda imyanya y'abakuru mu birori n'intebe z'icyubahiro hehe mu masinagogi. Murongo wa 7 no kuramukirizwa mu maguriro no kwitwa n'abantu rabi. Muri iyi minsi Theo abantu bafite ikintu cyo gushaka kwitwa n'abantu pasteri, gushaka kwitwa n'abantu mushumba, nyakubahwa mushumba, icyo cyo kirari. Gushaka kwitwa n'abantu apostro ba daddy, gushaka kwitwa n'abantu daddy. No kuvuga abantu bafite iki kintu cy'ubwibone muri bo cyo gushaka kwitwa ba runaka. Hari umuntu umwe muri Kongo, na makuru numvise ntago nyahamya, sinzi ko ari byo, baramusuhuje bati jambo pasteur. Ikintu yasubije urakizi, yaravuze ngo mbona uti revera wenje meni payo kudashizeho revera niwe wabumpaye. Ukiraho nzu umuntu umwe yaramukije umukozi w'Imana, ni pasiteri bino bisanzwe, yari umushumba wa paruwasi ahantu mu itorero rimwe. Arangije aramubwira ngo uraho neza pasiteri. Yanga kumusubiza, ubona ko binamubabaje. Umuntu arangije aramubwira ngo kuki utavuze mushumba, ahubwo mushumba na pasiteri bitandukana bite? Ngaho ni ikibazo. Niyo mpamvu iki kiganiro ni ikiganiro cyangwa se ubu butumwa n'ubutumwa abantu bagomba kumva. Ntago turi hano ngo turwanye amadini cyangwa se turwanye abakozi b'Imana, ariko tuhaye hano kugira ngo ubutumwa bwiza bw'urufatiro ubwo Yesu yasize. Amagambo dusomye ni amagambo Mwami wacu Yesu ubwe yavuze abwira abantu, abwira Theo, abwira jewe, abwira n'abandi bantu bose badukurikiranye. Nagira ngo abantu bamenye ukuri k'ubutumwa bwiza. Pasiteri n'umushumba ntaho bitandukanye, ni indimi ebyiri gusa zitandukanye. Theo, pasiteri ni Igifaransa, nta nubwo ari Ikinyarwanda. Umushumba niwe pasiteri. Usibye ko nagira ngo mfashe abantu bari kudukurikirana noneho, nawe yenda nanjye ubwanjye, iyo usomye neza ijambo ry'Imana, muramfasha yenda nashobora kuba naribeshye, ijambo umushumba rigaruka inshuro zingahe? Rizamo inshuro nyinshi. Nibyo Theo? Muri Bibiliya ririmo Yesu yaravuze ni jye mwungeri w'intama. Ubishe aravuze ngo Yesu yaravuze ngo ni jye mwungeri w'intama. Ariko ntabwo yavuze ngo ni jye mushumba w'intama, kuko mu Kinyarwanda hari umuntu wambwiye ibyo bintu, ndavuga ati kabisa uzi Kinyarwanda. Mu Kinyarwanda umushumba n'umwungeri biratandukanye. Umushumba ni uw'inka, umwungeri ni uw'intama. Twebwe rero abakristo we are not, ntago turi inka, ahubwo turi intama. Ni erere yabayeho ariko ititwa icyaha. Mbivuze ku itangazamakuru abantu babyumva, ni erere yabayeho ititwa icyaha. Ariko tugiye mu zindi ndimi se hari aho babitandukanye. Berger et pasteur, c'est tellement différent.
berger se ni umwungeri iyo ugiye gukora translation uhinduye mu ndimi. Reka turebe abahungu ba Yakobo bari abashumba barabyemera n'abandi tujya tubona n'indi mirimo abantu bagendaga bakora. Yosefu abagemura babita aba berger mu Gifaransa cyangwa ntabwo nabisomye. Yego, ntabwo nabisomye kubera ko urabona tuvanga indimi. Ni umukoro abarimo gutukurikirana baturebere ariko umenye ko Yakobo yari afite ibintu bivangavanze. Iyave harimo inka, harimo nk'intama nk'uko Aburahamu yari afite ibintu, umukumbi w'intama, w'inka, w'ihene, byari bivanze. Iyo bivanze rero I don't know mugani w'Abongereza ntabwo nzi uko bari bubyite, ariko icyo nzi ndi imbere y'Imana bantu muri kudukurikirana mu zindimi. Berger égale umwungeri mu Kinyarwanda na shepherd mu Cyongereza. Ubwo rero nagira ngo turebe ukuntu abantu barimo kwibeshya. Urumva nk'uwo muntu wo mu cyaro tubwiye yavuze ati uramubwiye ati mwaramutse pasiteri, yanga kugusubiza ategereje kuvuga ngo mwaramutse mushumba, ni ukutamenya. Icyabigicyo burumba ni wa mwuka watangiye uvuga, ni wa mwuka w'ubwibone. Voilà. Mu magambo make jewe nitwa se mu Gifaransa ni umwuka w'Abanikolite. Bon, mu Kinyarwanda c'est l'esprit de Nicolite. Je niko nabyigishije. Abanikolite mu mateka bamwe barakubwira bati abize bibi theology barakubwira bati n'umugabo witwaga Nicolas wari ufite imico y'ubusambanyi mu rusengero yari afite. Abandi bakakubwira bati yashakaga agakiza akavuga ngo gukizwa n'imbere inyuma wapi, yakomozwe n'inyigisho ziriho muri ino. Voilà, niko bavuga. Ariko wajya muri sens propre ukashanga ijambo Nicolas, les Nicolaïtes bisobanura harimo amagambo abiri, Nikaos. Nikaos, harimo ijambo ryitwa Nikao. Nikaos, yes I think Nikao. None risobanura ngo n'abantu bashaka kugaragaza, bashaka gutsikamira abandi, kuba hejuru y'abandi, kuba hejuru. La superiority. No kuvuga umuntu washizeho pasiteri n'umushumba akabitandukanya, yashatse kugaragaza yuko pasiteri ari umudugudu noneho umushumba akaba wa paruwasi. Ariko nikosa ntago ari byo. Nakubwiye ntitureke reka twemeze ko umwungeri ari we mushumba muri contexte turimo, nta kibe dutwaye. Ariko d'une façon réelle, mu buryo bwo pasiteri niwe mushumba. Urumva rero ni ibintu bidahura bitari byo. Ntago ari yo ntego twaye turiho cyane, ariko warukimbajije ndakigusubisha. Noneho abafarisayo Yesu abigishwa ababuza gukurikiza imigenzereze y'abafarisayo. Bari bafite gahunda yo kuvuga twasa umurongo wa gatandatu wa 7 no kuramukirizwa mu maguriro no kwitwa n'abantu rabi. Kajyone umuntu araje ati mwaramutse mwari, utavuga ngo mwaramutse mwari ukamwita ngo mwaramutse Wiliberi, ntagusubiza, akabona yuko umusuzuguye. Ariko ubundi tugiye gusoma amagambo ari buvuguruza ibyo Theo. Amagambo atwereka ko Yesu ndi imbere y'Imana. Yesu ntabwo ashigikiye amatitire abantu barimo kwiha, nayo bashira imbere y'amazina yabo. Urugero, ye mu kazi nkora ndi engineer, rimwe na rimwe imbere y'izina ryanjye nshiraho engineer. Engineer ni titre. Kandi hari uwo nigeze kumva yigisha ahantu ntavuze, ni muri uyu mujyi wa Kigali. Arangije aravuga ngo je nitwa evangelist. Ngo aka kazi na evangelist ngo ndakarisha. Niko yavuze imbere y'iteraniro, ntago nzapfa mbyibagiwe, hashize imyaka nk'8 cyangwa 9. Ni hano muri uyu mujyi wa Kigali. Evangelist ni izina ndisha, ndaririsha. Urimo kubyumva? Nanjye ndimo ndaguha comparison. Izina ryitwa engineer ndaririsha. Kuko niba ntanze CV bakabona engineer ku izina, baravuga bati uyu muntu niwe twashakaga. Donc nawe mu buryo abirisha muri uwo murimo arimo. Ibyo turaza kubigeraho. Ariko ndimo ndaguha akantu kameze nka introduction, tujye mu kintu twacyumvise twemye. None uze kubaza ibintu bihura n'ibyo koko turimo. Twagiye. Yesu rero ntabwo yigeze yemera ikintu cyitwa titre ku bakozi b'Imana. Tugiye kubisoma. Umurongo wa 8
noneho tugeze kwa ariko mwebweho sasa Theo mwebweho Petero mwebweho sasa ntimukazitwe rabi. Ntidufite abarimu, rabi isobanura ngo mwigisha, niko kuko umwigisha wanyu ari umwe, namwe mwese muri iki muri abavandimwe. Vous êtes des frères, des frères, muri abavandimwe namwe mwese. Kuki Yesu yanze ko abantu bitwa rabi kandi dufite ba rabi mu rusengero? Wasobanurira icyo kintu Theo, reka nanjye nkubaza. Nsobanura impamvu Yesu yanze ko twitwa rabi kandi twigisha. Use sinigisha, ntago ndimo kwigisha se, kuki Yesu yanze ko nitwa rabi? Ntekereza yuko yabarindaga muri bo hatazagira birajya gurana cya kibazo Petero amaje muri ndoza bamukuru muri twebwe. Yabarindaga yuko muri bo hazavuka mu nyino ushaka kuba kwa kundi umukuru muri bo. Reka mbyemere igipande. Reka mbyemere igipande. Impamvu ndi bubyemere igipande urayisi. Impamvu ndi bubyemere igipande nuko ahantu hose buriya muri societe, muri association runaka hagomba kuba umuyobozi, hagomba kuba umukuru. No mu itorero hagomba kuba umukuru. Niyo mpamvu hari abakuru b'itorero. Umukuru muri societe yewe no mu ngo bizwi ko umugabo ari we mukuru w'urugo, niwe muyobozi w'urugo. Yesu ntago yigeze yanga ngo avuge ngo impamvu, no, ahubwo yanze ko abantu biyumvamo akakantu kitwa je suis supérieur. Kumva ko hari icyo ndushije Theo kubera ko ndi pasteur. Kumva ko kubera ko mfite paruwasi nyobora, numva ko ndi hejuru ya Theo mu mutima, nkumva ko Theo ntacyo avuze. Yesu arabwira ntimukazitwe rabi. Je sais bien que muri abigisha muzaba bigisha. Ariko ntibigizabe titre. Hano ni indimizi ni keso gate no soyez pas nimuzagire titre za rabi. Kuko rega na mwarimu ni titre. Ese mwarimu si titre cyane. Mwaramutse mwari. Ese muraho mwari. Hari idini numvise ntagiye kuvuga izina. Ku ruhande rwanjye giwe ako kantu bakoze karanshimisha. Uzi ko muri iryo dini na pastor amwita frère. Yenda abantu bari kudukurikirana baraza kumva iryo mvuze. Singiye kurivuga, ntago naje hano kuvuga amadini y'abandi. Iryo dini gitana niba giyewe ndi pasteur. Nawe ukaba umukristo. Twese turi frère. Niko Yesu yavuze. Ariko mwebweho ntimuzitwe rabi kuko umwigisha wanyu ari umwe, namwe mwese muri iki muri abavandimwe. Donc ndi frère wawe, uri frère wanjye. Data ni data wa twese. Twese turabavandimwe. Kuba narahawe inshingano zo kuba pasteur ntibitumye Theo atagomba kunyita mwene data. Amazina dufite, titre Yesu yaduhaye ni mwene data Theo. Ukiraho umuntu yakwibaza nubwo wenda uri buze kubigera, bakuru muri twebwe tuzatandukana nabo gute kugira ngo tugire uburyo bwo kubahamagara kandi Bibiliya bitwemerera? Uravuga ati tuzagaragaza gute ko tububashye? Turabigeraho. Umurongo wa 9, kandi ntimukagire umuntu wo mwisi mwita data kuko sari umwe ari uwo mwijuru. Hari idini numvise sindivuga izina bita abakozi b'Imana data, ngira ngo twese turarizi. Pere runaka mu gifaransa, father. Ariko Yesu hano siko bitubwiye. Abantu batwumve neza, ibi bitandukanye nuko umwana wanjye yanyita papa. Ibi biravugwa mu murimo w'Imana. Ntago bivugwa ko umwana kunyita papa bakoze icyaha. Ibi biravugwa mu murimo w'Imana. Ariko abantu kubwo ubutumwa bwiza busa nkaho bwakandagiwe n'abantu bakagombye ahubwo kubahiriza ubutumwa bwiza bagakora ibyo buvuga, bafata uyu murongo bawucishamo akarongo, bita abantu father, père, data.
ibyo turabizi. birahari. Bagera no ku rugezo bita abantu ngo Monseigneur. Tugiye kureba umurongo ukurikira, mwami wanjye. Umwami wacu n'umwe ni Kristo Yesu. Noneho hano hepfo haratubwiye ngo ntimukagire, nkiri kuri dadi hari akantu nibutse. Hari amadini ya gikristo muri iyi minsi basigaye bita abapasiteri babo dadi, ababishopu babo dadi, bagahagarara rwose ukuva ngo dadi wacu. Utandukanye n'uyu murongo muntu nkurikira, uri inyuma y'ijambo ry'Imana. Ntabwo urimo kubahiriza Bibiliya. Ukoze se abakoze icyaha, muhavamo vuga ngo nciye urubanza. Ariko ubutumwa bwiza n'amagambo Yesu yavuze ahari kugira ngo twubahirize icyo Bibiliya itubwira. Urumva hari nk'umuntu uri kumva iki kiganiro yavuga ati umushumba wacu cyangwa umwungeri wacu najyaga mwita izina. Turaza gukora conclusion y'amagambo turayakora ariko tugendeye kuri Bibiliya. Ndashaka umuntu wese yiha conclusion. Jewe ndimo kukubwira ibi, nta muntu ushobora kwita revera, kirazira. Kandi ngira abapasiteri b'inshuti zanjye benshi mbabwiza ukuri, ntabwo nzapfa nkwise revera kuko namenye icyo bisobanura, kuko mu kanya tugiye kureba icyo bisobanura, turabigeraho. Nashatse ko tugenda progressivement, tugenda dukurikira kimwe kimwe. Twari kuri dadi. Bantu mudukurikiranye ntimuzongere kwita abapasiteri banyu dadi kuko bitandukanye n'ijambo ry'Imana. Si ukuri ku ijambo ry'Imana. Nibyo koko n'ababyeyi banyu mu mwuka, ariko si titre yo kubaho kuko Yesu yarabyanze. Theo nibaza yuko ari ibintu byumvikana. Yego, dukomeze turaza. Ibibazo ndafite ndaza kubihuriza hamwe muri. Umwami wacu yarabyanze. Yego. Umwami wacu yarabyanze. Uyu murongo maze kuhishurirwa hashize imyaka myinshi, nagiye gushaka umuteoloji ndamubaza ati bishobora kuba navangiwe, nsobanurira imirongo. Arambwira ati ndagusobanurira iki utaba ko bisobanutse. None se uhava umbwira Yesu aravuga ntimukagire umuntu wo mu isi mwita data kuko usa ari umwe ari wo mu ijuru. Ndarenza ku byo umwami wanjye yambwiye, nintubahiriza ibyo umwami wanjye yambwiye, ubwo urumva ko ari ibindi. Ariko biravuga ngo igihe cyo kutamenya Imana yarakirengagije. Ngo rero turagendera kuri uwo murongo. Ariko noneho maze imyaka 6 aya magambo nyafite, ni inshuro ya mbere nyashize ku mugaragaro. Abantu bose ngo babimenye, bamenye ukuri ku ijambo ry'Imana. Ntabwo twemerewe kwita abantu bo mu isi dadi cyangwa data. Ikindi, umurongo wa 10 turacari hahandi, kandi ntimuzitwe abakuru. Aha, naha tugeze rero. Kuko umukuru wanyu ari umwe, ari Kristo Yesu. Urumva adafite ubwenge kuki yanze ko abantu bitwa bakuru kandi abakuru tubafite? Kuko tugiye gusoma mu byete cyangwa se ibyandiko bya Paulo yanditse, inzandiko yanditse, agaragaza ko mu rusengero hagomba kubamo abakuru. Aranatubwira ngo muzabubahe. Mububahe. Ariko nagira ngo mbwira abakristo n'abantu bose badukurikiri, ntabwo icyubahiro ari ukunyita runaka. Sico kizangaragariza kunyubashye. Kunyubaha ni imirimo uzangaragariza, si ukunyita. Ushobora no kunyita Wilbert, mwene data Wilbert. Amakuru yanyu mu Kinyarwanda tuzi yuko iyo bavuze icyo bita mu Gifaransa ngo ni politesse, kubaha umuntu, dukoresha vous. Turavuvoya niko Abafaransa bavuga. Muraho. Tukareka gukoresha uraho kugira ngo tugaragaze icubero twubashe wa muntu. Ariko sinshobora kurenga ku murongo Yesu yambwiye. Nimukazita umuntu mukuru gute rero tugiye kureba. Ijambo rabi ngarutse hejuru gato bishobora kwitwa docteur. Docteur umwigisha w'ijambo ry'Imana. Hanyuma tumaze kubona rabi, tumaze kubona dadi, noneho tugeze ngo ntimukazitwe abakuru. Muri iri jambo abakuru rero harimo ibintu byinshi ngiye kuvugamo. Mu madini, aya madini ari hari tuzi, hari amazina atandukanye. Hari abitwa ba bishop. Abantu banyumve neza, simvuze ko ba bishop badahari, kuko bishop mu Gifaransa ni évêque. Bishop ni Icyongereza. Mu Kinyarwanda ubundi umuntu yavuga ko ni umukozi w'Imana cyangwa ni umupasiteri uyoboye amatorero menshi. Uyoboye amatorero menshi. Hari idini ntavuze izina, nababwiye ko nta madini y'abandi ndi buvuge. Abashumba bariyoboye cyangwa se abungere bariyoboye
basanze izina pasiteri ridahagije, basanga n'izina revera bari barabahaye kuko ibyo byose biriya n'ibyemera, basanganira ati twebwe rero ubu ngubu dufashe umwanzuro tugiye kwitwa ababishop. Abantu barasakuza bati no, ibintu ntago byakabaye ko mu idini ryacu haba ababishop, nta babishop tumenyereye. Ariko no kwibeshya Theo, bari abantu biyise kuriya babyise, ariko inshingano bakora n'iz'ububishop ko babaye amatorero menshi. Icyabayeho ni convention, icyabaye ni izina batandukanye n'ibyo Yesu yavuze, ntimukazitwe abakuru, mu gihe inshingano zabo na n'ubu tuzi yuko ari ababishop. Ukira iyo baza gukomeza kuryitwa bari kuba bakoze icyaha, of course bari batandukanije n'uyu murongo, kandi ari inshingano zabo. Kuba ari inshingano zanjye ntabwo ari titre, kuko Yesu yarabibuje ntubigisomeze. Aba ariko nimusome ntaho ni Bibiliya, kandi numva iyanjye isa n'iyanyu. Ntimukazitwe abakuru, ni titre, nico bita appellation, ni izina rigiye ku izina ryanjye. Naguha urugero rwa engineer, hari docteur, bagenda batandukanye. No kuvuga mu isi muri ubuzima, iyo nongeyeho ka masters hari akandi kazina. Urumva? Iyo inishizeho PhD ubwo ni docteur. Na kazina kandi mbonye kubera ko nazamutse mu ntera, ariko muri uyu murimo w'Imana abakristo bene data turabavandima. Nimukazitwa abakuru, tugiye kureba amazina ari muri iri jambo abakuru ni menshi cyane. Harimo Monseigneur. Ibyo byo ababyita abantu Imana ibababarire, birakabije. Mwami wanje, birakabije. Abandi ukumva ngo ni archbishop. Donc archbishop bisobanura ngo ni umukuru n'umuyobozi, donc ari hejuru y'ababishop. N'umuyobozi wa bishop. Mu magambo make rero archbishop uje sindayibona iyo nshingano ntayo nzi. Abandi bati yewe afite donc afite nka kumba kangana naka turimo. Ukajya wumva ngo ndi bishop. Nagira ngo abantu bave muri urujija, abantu bitana amazina bishop. Ese ko kuri bishop ufite akantu gafite metero 20 kuri 10. Yewe no nturi bishop kugihita byo ni nibindi, noneho ntago ubahije ijambo ry'Imana ni ibindi. Nturi bishop kuko bishop nuyoboye amatorero benshi. Apotre, kugira ngo tugene no kuri bya bintu byumve noneho mbigusobanurire neza. Apotre turabafite kuko apotre ni intumwa, kandi tugiye mu Bakorinto urwandiko rwa mbere Paulo yabandikiye ibice 12 umurongo wa 27 tuhereho aravuga ngo nuko rero mu mubiri wa Kristo, kandi umuntu wese wo muri mwe n'urugingo rwawo. Mwese inshingano zo tugezeho none. Imana yashize bamwe mu itorero ubwa mbere intumwa ni apotre. Noneho nkibaza teoreka twibaze muri iki kiganiro n'abadukurikiye ko turi mu Rwanda, kuki tugomba gushiraho ijambo apotre ko atari ikinyarwanda. Twakarenze wereke ko ari ubwibone bw'abantu. Twakarenze kuki tutashiraho intumwa ko ari cyo kinyarwanda. Nabo barabyemera. Intumwa Theo Nabo barabyemera, ashobora kuvuga ndi apotre runaka, ahubwo ndi intumwa, kuko atavuga ndi intumwa runaka basi, kuko agomba gukoresha icyongereza ibyo n'igifaransa. Ibyo biraza kujyana n'icyo twakwita convention y'amadini runaka cyangwa se doctrine generale y'amadini runaka. Dushobora kuvuga ngo twebwe ari doctrine cyangwa discipline, reka mbihere muri discipline. Twebwe twebwe ntituzicara ku ntebe turi gusenga, tuzajya dusenga turi kumukeka. Si icyaha bakoze, ariko niko babyiyemeje, nubwo wenda bishobora kuzabyara ikindi. Nabo rero ntekereza ko bishingira kuri convention generale y'amadiscipline bagendera muri ya madini. Niba twebwe duhisemo, ubwo tugeze ahandi. Niba duhisemo twebwe ba bantu bacu twahaye za nshingano z'uko tukababona mu za nshingano zo zituma tubita ya mazina. Aro no ufitiye ikibazo Theo, kuki mwebwe muhitamo kandi mufite Bibiliya? Uyu murongo ngira ko ibyo Yesu yavuze noneho yaribeshye sibyo. Yarababujije kwitwa bakuru, yabujije kwitwa rabi, ababuza kwitwa dadi, ababuza kwitwa
abakuru ubwo nicyo ndi mu jambo abakuru byose ibyo yarabyanze. Noneho mwebwe n'amadini yanyu muhisemo kurenga ibyo Yesu yababujije kubera ko mufite konvansiyo y'amadini yanyu. Ubutumwa bwiza muri icyo gihe, kuko ubu n'ubutumwa bwiza ndimo gusoma, ubutumwa bwiza muri icyo gihe murabukandagiye. Nsobanurira noneho impamvu amadini arimo kurengera akarenga ibyo umwami wacu Yesu Kristo yigishije. Tukiri aho, ntekereza ko akenshi byaba bikorwa mu kutamenya. Ikindi ndagaruka kuri cya kibazo, ubikora kuko abakoze icyaha. Ariko Theo, ko ibintu by'ibyaha tutarabigeramo, waretse tukabanza tukiga. Reka tubanze twige, conclusion turayikora, kuko hari indi mirongo turi busome itwereka. Iyo uri kubyumva umuntu yabyumva agahita agira ubwoba. Hari n'uwabyumva akagira ngo turimo turavuga ngo amadini n'amatorero runaka ari mu buyobe, kuko ariko nabo uganire nabo bashobora kuvuga ati niza conversion, niza discipline. Twagakwiye kuba dutekereza tuvuga ngo ahubwo ture conversion zagiye zishyira ibyo bintu ubundi byavuye. Ntago mpazi, usibye ko ntanashaka no kuhamenya kubera ko jewe uyu murongo ni wonzi. Noneho nshiduka erega ibintu ubwira nanjye mbere narabikoraga, ariko maze kumenya ukuri mukaya ndagusobanurira ijambo ryitwa revera turaritindaho gatoya. Ariko unagira ngo maze kumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana, nisomeye uyu murongo nkabisengera nkasobanukirwa neza, nkaganira n'abashumba bamwe bakambwira nabiki Imana yabahishuriye, ndaza kubw'ubuhamya bwa bamwe. Nahise nsobanukirwa ko ijambo ry'Imana ryose umwami wacu Yesu yavuze ngomba kuriha agaciro, ntitaye ku idini mbarizwamo, ntitaye ku banyedini. Urambwiye ngo umuntu yakwibaza ngo amadini yose ari mu buyobe, ibyo singiye kubishiramo kuko hari inyigisho nyinshi zidahuye n'ijambo ry'Imana abantu bigisha ziri mu madini, ariko wagera muri Bibiliya ugasanga bitandukanye 100% n'ijambo ry'Imana. Uyu ni umurongo Yesu yivugiye. Si ibintu bisaba kujya muri teoloji, si ibintu bisaba ko njya kwiga amashuri ahanitse, ni umurongo Yesu yavuze ngo ntimukazitwe point. Kereka numbwira utera ubundi busobanuro bwawe, ariko ntabwo nzi, n'abateoloji nagane nabo ntabwo bazi. Yesu yaravuze ntimukazitwa abakuru, harimo monseigneur, harimo apotre, harimo bishop, harimo marechal general, harimo Melikisedeki. Mbwira abatwumva ko Melikisedeki kubwajyo murabizi ko Melikisedeki ni Yesu Kristo yigaragaje nk'umutambyi mu gihe cya Abrahamu. Nayo harimo abayitwa mu matora. Ndabizi, naramwumvishe yitwa Melikisedeki. Hari n'abitwa ngo ba general pasteur cyangwa pasteur general. Marechal rwose mu murimo, kugira ngo agaragaze ko ari ikintu. Bene data mudukurike, ntacyo turico dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. Ahubwo duhite tujyana tukiraho turebe na protocole y'abafite. Aha. Ariko Theo, ko numva urimo kunzonga. Ugasanga umuntu yinjiye mu rusengero bamutwaje Bibiliya. Ba Kristo bene data turajya mu ijuru, ariko murebe neza twese turavuga ubutumwa. Jewe unyatse ibire ndakubwira nti uranyatse imbunda koma ndayitwarira rwose ntindemereye. Hari ibyubahiro abantu baha abantu ariko bidakwiye. Niho kwita umuntu ngo nyakubaha pasteur, ça c'est faux. Mbivugiye hano kwitangaza makuru, ntabwo ibyo ari ijambo ry'Imana nisomeye. Kereka hari indi Bibiliya. Nyakubaha pasteur ntabwo bibaho muri Bibiliya, ntabwo twigeze tubibona. Nugutandukana n'ijambo ry'Imana. Twe ntabwo tugendera ku by'amadini yashizeho, tugendera ku butumwa bwiza bwa Yesu Kristo yasize atubwiye. Nubwo idini naba mba muri bikora, ndimo ndabwira abantu kuri kw'ijambo ry'Imana, ntitaye ku idini na rimwe. Abanyamadini barimo kunyumva batanyumva ukundi. Singwanya abakozi b'Imana kuko nanjye ndiwe. Ndamutse ngwanyije abakozi b'Imana naba nanjye nigwanije. Ariko ndashaka tugaruke ku rufatiro rw'ijambo ry'Imana. Tuve mu bintu bitagira, tugaruke ku rufatiro rwa Bibiliya, tubwiza abantu kuri kw'ijambo ry'Imana. Nuko bimeze. Noneho reka tuve kuri abakuru, abantu barashaka kwitwa twabibonye. Kuko Yesu avuga aya magambo, yaba ngo mutuguriro ngo abantu bagashaka kwitwa barabi. Hano rero iyo usomye neza, turacari mu Bakorinto, rwandiko rwa mbere 12:27, 27 niyo tugezemo.
28 Imana yashize bamwe mu itorero ubwa mbere intumwa apotre ni apotre rwose ariko si izina si titre ni fonction yabahaye ni inshingano bari bafite yabahaye umurimo ariko uwo murimo si uwo gushaka gukandamiza Theo kubera ko atawuhawe uwo murimo urawukora ukawukora mu guca bugufi kuko Kristo yaravuze ngo nurangiza gukora ibyo wategetswe uzahita uvuga ngo data ndi umugaragu w'imbura tugomba guca bugufi turaza kubisoma ubwa kabiri abahanuzi prophet reka ngutera agakuru gatoya umuntu umwe namubwiye ati ni umukozi w'Imana nkunda ukuntu yigisha ubuhamya bwe ndangije mwaka nimero hashize imyaka nk'itanu itandatu cyangwa 7 cyangwa 8 mwaka nimero nti mukozi w'Imana nagira ngo mumpa kanimero batese ndashiraho izina nde ahita arambwira ngo andika ngo profete runaka izina ndariza ariko ntabyo nshiramo kugira ngo abantu baramuzi ngo andika ngo profete runaka nta niryo nanditse yabivuze muri iyo minsi ndi muri hishurirwa ryabyo ngo andika ngo ni profete runaka no simbyanditse bitandana byurira kuko mbona ko afite umwuka w'ubwibone ni umwuka w'ubwibone ni wa mwuka w'ubwibone mu murimo ndi prophet ngo jewe ngo prophet takaribyo uri umuhanuzi koko ariko si izina ni inshingano ni impano Imana yaguhaye ugomba gukoresha uciye bugufi ubwa gatatu abigisha mu gifaransa yanditse ngo docteur dufite abadokiteri bigisha naguha n'amazina ariko singiye kuyaguha bigisha ijambo ry'Imana bahawe n'impano bahawe izo nshingano abadokiteri akwigisha ijambo kavuga ati kabisa ndasobanukiwe buriya mu itorero tugira umuntu ushobora kuba pasiteri ariko adafite impano yo kuba dokiteri akaba afite impano yo kuyobora neza intama akaba umwungeri uyobora neza pe ugerageza muri uwo murimo yahawe ariko atabasha kugira impano yo kuba dokiteri ngo yigishe abantu bumve koko ni impano kandi ntabwo tugiye kuvuga ngo ko atazi kwigisha ngo nta kigendoya inshingano yahawe nizo kuyobora niz'umwungeri nizagishumba mu mvugo zigezweho maze ishiraho abakora ibitangaza urumva uzashakira izina ry'abakora ibitangaza sindagyumva sibyo sinzi izina babita kuko urumva ko ni ntuzi iri ukwayo ni ministeri iri ukwayo iri gukora kuko uwo muntu mutamuhaye izina wenda rizaboneka wumve rero noneho nkibaza muri izi ministeri umukuru ninde umuto ninde hari uwo wabonyemo kuri bene fara ngo mbese bose ni intumwa bose n'abahanuzi bose n'abigisha bose bakora ibitangaza si ministeri zingahe enye eshanu bose bafite impano zo gukiza indwara urumva ko nabo bagomba kugira izina rero bose se bavuga izindi ndimi dore hari n'indisha bose se basobanura indimi nsobanurira Theo nawe mfasha ni ibintu bikomeye bisaba nyine bya bintu twarimo tuvuga kubanza kumva neza ijambo ry'Imana ukanamenya ngo ese dushobora kukwiteje rero ko wavuze kuko nta nubwo dushobora ahubwo niko biri kuko nibyo kazi nkora kuko kakubeshejeho nibyo bigutunze ariko nabo ntekereza ko ubwo byaba biterwa na profit zijyana nabyo ariko zishingira muri ya ministeri ba serifu dusobanura izo profit cyangwa se mu kinyarwanda hajya profit ni inyungu icyambere niba ari intumwa akaba abana biga kubera nyine ari intumwa niba ari umuhanuzi akaba nawe bazajya ku ishuri kuko ari umuhanuzi uko batakoresha iryo zina Theo nibaza yuko bambabarire abantu b'amanyamadini mfite ubwoba uzi neza ko twavuye ku rufatiro rw'ijambo ry'Imana none se Paulo
Petero ntibari abapotre sibyo? Ayo mazina barayarishije nk'uko tubyumva uyu munsi bayarisha, nk'uko nabahaye urugero rw'umu evangeliste yavuze ko izina evangeliste aririsha. ariko no bahabwaga icyubahiro bari bakwiye mu gihe cyabo. Ariko ubaza ko twe tutayicubahira abakozi b'Imana, turakibaha cyane. Niba Pawulo avuze ngo mu gihe nakenaga mwarankenuraga mwaramenyaga cyane rwose, abwira Bifilipi, na n'ubu turabikora. ntekereza ko bishingira aho ngaho bigahita binajyana nuko niba umenye umushumba wawe, reka nkoresha rya jambo, ukamenya ukamwibuka ukavuga ati mfite umushumba reka njye kumusura. Haniyongeraho n'indi privilege, Imana yabahaye indi privilege ashobora kuguhesha umugisha, niko bivugwa hanze aha mu matorero no mu madini. Ubwo si byo byabikurura cyangwa se byabituma n'undi bakomeza guhabwa ya superiorite aho bari? Superiorite uravuze ngo kuba yaguhesha umugisha, kandi turabubaha. Abantu bari kudukurira bumve ko nubaha abakozi b'Imana cyane, kuko mfite inshuti nyinshi z'abakozi b'Imana, nyinshi pe, kandi tubana neza, nubaha, ariko simbita ayo mazina. Mfite ukuntu mbahamagara, muraho umukozi w'Imana. Ari ibyo hashobora no kuvuka n'indi debaka ngo kucyo mwita uraho mwene data, kubera ko ubundi nawe Theo uyu murimo urimo gukora n'umurimo w'Imana, uri umukozi w'Imana. Uwashizeho icano ya Nkunda Gospel ni umukozi w'Imana. Muri make yenda singe kure, mwari muzi ko ndi ndaya ari inkozi y'Imana? No, buretse gato gusobanurire, kubera ko ngiye kubivuga mu buryo abakristo babisobanukirwe. Imana ikoresha umuntu wese ishatse. Yesu baravuze bati mu ceceka ati Imana abangaba bacecetse ishobora no ku aya mabuye aya ngaye yavuga. Ni ukuvuga abantu banyumve neza, Imana ikoresha umuntu wese ishatse. Niyo mpamvu twese kuganira na mwene data usanga izina ry'umukozi w'Imana cyangwa se kuba wanyita kundi umukozi w'Imana nta gaciro byagira nk'uko wanyita ngo uraho mwana w'Imana cyangwa se mwene data. Nijyo ubundi niko Yesu nijyo yaduhaye, rega biri hano, uri mwene data, nijyo zina Yesu yaduhaye. Iyo niyo titre je buriya nanemera. Niyo nemera kuko ngo mwese muri abavani. Iyo ngiyo nuyikoresha kwanyita mwene data, deja mwene data ntabwo ungize unzamuye, kuko nuba titre iyo ya mwene data turayisangiye. Nta mukuru urimo nta muto urimo, turayisangiye mu murimo w'Imana. Twese turi kuri on est mesure, donc twemeta kuri même onde, turi ahantu hamwe buriya. Ahubwo ufite inshingano zitandukanye. Ushobora kuri umuhanuzi, nanjye ndumwigisha, kora umurimo wawe nkuru wanjye, ariko twese turi bene data. Icyo ni kimwe. Nagira ngo mbwira abakristo, turagana ku musozo ntabwo turi butinde. Ijambo ryitwa revera, iri jambo abakristo benshi baragita umuntu ariko ntibarizi. Ni nacyo nshaka kuvuga muri iki kiganiro. Abakristo benshi mutwumva, nagira ngo musobanukirwe ijambo ryitwa revera, munahagarike kugita umuntu guhera kuri itariki. Cyane cyane abanyamakuru nka Bateo, umuntu arandika inkuru ngo revera pasteri, reka mvuga izina ryanjye, Kirara Wilbert. Je ntago nitwa revera pasteri Kirara Wilbert. Ahubwo niba ni n'uwo murimo nkukora nitwa Kirara Wilbert, nkaba ndi umushumba wa paruwasi runaka cyangwa nkaba ndi umushumba wa ADPR, ariko ntabwo nitwa revera pasteri runaka. Ikindi kintu muzakurikane mu nkuru abanyamakuru mushiraho, murashiraho ngo rev point, nta na pasteri washizeho nibura, ngo ni rev point Kirara Wilbert. N'urugendo ndavuga izina ryanjye, simvuga y'abandi. Buriya uba wubahirije Bibiliya paditu. Reka tugende. Ariko no mushumba kandi ubwo ninda ngaho tukivuga kuri bya bindi
ya matitre n'uburyo abantu bayahabwa iyo bayahabwa nande bayahabwa na cyagiye basengewe cyagiye n'ababahemba ya okay komeza yego n'abahemba cyangwa n'ababazanshira n'ababahaye nabo bakorera nabo bakora kumwita revera harimo iki kibazo turagira ngo tubisobanure. Tewe ngiye kukubaza revera bisobanura iki? Ndaza kureka bari widusobanurira. Rero Teo tugerageze tujye muri ijambo neza. Nagira ngo ntangariza abadukurikira kuri Nkunda Gospel ko revera bidasobanura umushumba. Bisobanura nicyo tugiye kureba. Revera bisobanura ngo muri dictionnaire zimwe na zimwe ugiye mu Kinyarwanda avuga igifaransa, c'est quelqu'un qui peut être vénéré. C'est lui qui peut être vénéré. N'umuntu ushobora gupfukamirwa. Abateologiye mu nkurikirana mu byibuki. Revera ni icyubahiro cyo ku rwego rwo hejuru. N'ukwiye gupfukamirwa. C'est lui qui peut être vénéré. Qui doit être vénéré. Vénéré, mu gishire mu Kinyarwanda bazi igifaransa. Mu cishiriremo. Vénéré harimo ikintu cyo kuramya. Vénéré. Uzasome dictionnaire z'igifaransa, révérend c'est ça que ça signifie. Ninde ukwiye gupfukamirwa, ninde ukwiye kubaho, ninde ukwiye guhabwa icyo cyubahiro akaramwa. Ni Kristo Yesu wenyine. Tugiye gusoma batavuga ngo ni ibintu mvuga biri muri Bibiliya. Revera ni izina ry'Imana, c'est clair. C'est une révélation simple biblique umuntu ashobora kubona ni ibintu bya Bibiliya. Revera ni izina ry'Imana. Tugiye kureba basome muri Zaburi. Ariko icyo ngiye kubasaba mu Kinyarwanda ntago byabaye byasobanuwe neza. Traduction ntago yakozwe neza. Abantu bafite bazi icyongereza barebe Bibiliya yitwa King James. King James ibice 111 barebe ku murongo wa 9 muri Zaburi. Nagira ngo Tewa dusomere mu Kinyarwanda hanyuma tujye mu cyongereza yadusomeye mu Kinyarwanda. Zaburi 110 umurongo wa 111 ari mu murongo wa 9. Nagira ngo mbwira abadukurikiranye kwijambo revera ari izina ry'Imana, mbahe n'ubuhamya bujyana nabyo. Kandi ikindi nasanze mu bugenzuzi cyangwa se mu byo nagerageje gukurikirana, ntago abapasiteri benshi bakunze ko mu bita amazina Teo banyamakuru, ntago babikunda. Ntago babyishimira buri. Ntago babikunda. Ahubwo mwebwe mubishiraho mu nkuru zanyu mugakomeza no kubibita mugakomeza kubashira hejuru, ariko revera ni izina rya Kristo Yesu ku buryo nzarinda mpfa ntagise umwana w'umuntu. Muri Zaburi 111 murongo wa 9 asoma mu Kinyarwanda haravuga ngo yoherereje ubwoko bwe gucungurwa, yategetse isezerano ryo kuba iryiteka, izina rye ni iryera ni iryo kubahwa. Izina rye ni iryera ni iryo kubahwa. Ni izina ryande ry'Imana. Izina rye ni iryera ni iryo kubahwa. Mu Cyongereza King James. Abantu mukunda Bibiliya kumenya Bibiliya z'umwimerere. Mu Cyongereza iya mbere ni yitwa King James Bible. Mu Gifaransa ni yitwa David Martin. Nijo Bibiliya z'umwimerere zahinduye neza igihe burayo sawa sawa. Mu Kinyarwanda naho reka mbivuge ni Bibiliya yera. Ni igerageza. Bibiliya ijambo ry'Imana rimwe amakosa menshi, nimushaka ubutaha muzambwira imbabereke. Menshi kandi ateye isona nababaje. Okay, murongo wa 9. He sent redemption into his people. He have commanded his covenant forever. Holy and reverent is his name. Ndasubiramo kubumva icyongereza ndabisemura mu Kinyarwanda no mu Gifaransa. He sent redemption into his people. He have commanded his covenant forever. Holy and reverent
is his name. Ntabwo ari izina rya kirara w'iribe. Iri ni izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Holy and reverent. Njya numva abantu bita umuntu umwe ngo ni nyir'ubutungane. Kazumva ngo le Saint Père. My God. Le Saint Père c'est Dieu. Seul ni Imana yonyine. Data wera ni Imana, Theo ntabwo uri we. Donc holy and reverent. Buriya twebwe twera kubw'amaraso ya Kristo Yesu. Ngo Uwiteka umucamanza ambonyeho amaraso ahita anyita umukiranutsi. Twera kubw'amaraso ya Kristo Yesu. Ubundi Theo waba rutuntu wakoze guhera mu gitondo turimo tutuntu. Ariko Yesu akubonyeho amaraso. Haleluya. Ahita avuga ati dore umukiranutsi. Niyo mpamvu Imana yo ntabwo yera kubw'amaraso. Ni yera. The holy and reverent is his name. Ba Kristo bene data mu nyumva. Ba madini yose. Njya numva ngo hari amadini amatorero kugeza ubwo sindabitandukanya jewe ndatewa zabinyigisha yabivuze. Ngo amadini n'amatorero simbisobanukiwe sinumva difference irimo. Yewe banyamadini mwese murimo kunyumva. Ijambo revera ni izina ry'Imana rwose. Ni izina ry'Imana. Nigeze kubaza umupasiteri umwe ibi bintu mbimaranye igihe ariko igihe cyabyo cyo kubisohora ni iki ngika. Abakristo bamenye ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ndabaza ati ese ko je ndimo guhishirirwa ibi bintu bishobora kuzanteranya n'abantu bimeze biti? Ndabaza izina revera imeze biti? Arambwira ngo nanjye narabimenye ariko sinabibwira. Ntabwo ndabibwira abo dukorana. Iri zina ntabwo ari ryacu. Niko yambwiye. Ati ntabwo ari ryacu. Iyi ni revelation biblique simple. Ugiye mu gihe burayo wabyumva kurushaho. Izina rye ni ryo kwera ni ryo kubahwa, ni holy and reverent is his name. None ndafata izina rya Kristo Yesu ndishire kuri njyewe. Revera ntabwo ari umushumba. Ndabisubiyemo imbere y'Imana data wa twese. Revera mu nkurikirane mu byumve ntabwo egara umushumba mu ndimi. Ye nkunda indimi. Nakundaga lettre. Nuko bampaye technique ariko nakundaga indimi. Nkunda indimi no gusobanukirwa ikintu muri context yacu. Revera ndabisubiramo si umushumba. Revera ni Kristo Yesu. Ni ukwiye gupfukamirwa. Ni ukwiye kubahwa. Nifuza ko iki cyigisho cyagera ku muntu wese yumva Ikinyarwanda n'Ikirundi n'Ikinyarwanda ni bimwe. Ibi bintu babimenye babisobanukirwa. Revera ntagire umuntu w'umukristo ujya mu ijuru uzongera kugita umwana w'umuntu. Iri ni izina rya Kristo Yesu. Theo reka mbanze ngusobanurire mbigucengezemo nawe ubyumve. Wumvira ijambo ry'Imana si ijyanjye nta n'inyungu mbifitemo. Nta nubwo nifuza no kuba pastor n'uzansengera zabangiriye nabi ariko Imana nibyemera zabyemera ariko simbishaka. Kubera ko ndashaka kuguma ukundi Imana nkakora ibishoboka. Ko murabizi ko tuzajya mu ijuru kubwo kwizera. Nkarinda ibyo kwizera kugira ngo nzabone ubwami bwo mu ijuru. Nta titre nshaka. Nta kintu kimwe nshaka. Aya magambo ndayavuga kugira ngo bakristo gusa bamenye ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ngiye kugubuhamya hanyuma nguhe ikibazo rugiye kubaza. Aya magambo maze kuyamenya nagiye mu ntara. Icyo gihe nari mu mwuka w'ijambo nabona umushumba nkunda abashumba nakuze nkunda kugana ni Burundi aho nakuriye mwe uzabaze itorero ryo ku Ntango y'Ubujumba. Niho nakirijwe mfite imyaka 16. Nakundaga abakozi b'Imana mu biro nahoraga mu biro byabo. Nkunda abakozi b'Imana ndanabubaha. Ariko nkubaha ijambo ry'Imana kurusha abakozi b'Imana. Babyumve neza. Ni inshuti zanjye benshi barimo kunkurikirana babyumve. Ariko nagira ngo tugaruke ku mwimerere w'ijambo. Nageze ahantu bita Mushubati ku Kibuye. Cyitwa Kibuye ni numva cyitwa Karongi. Ariko ndumva yo ishobora kwibarizwa muri Rutsiro simbiza hagati aho ngaho. Mbaza umushumba nsanga nawe ari muri revelation cyangwa se mwihishirirwa nk'iryo ndimo. Tubiganira hati pastor. Icyo gihe donc ese mukozi w'Imana iri jambo revera urivugaho iki? Arambwira ati jewe kuva naba pastor ntabwo ndigera kuva nabo mushumba wa paruwasi ndigera nandika imbere y'izina ryanjye revera. Amabaruwa yanjye yose sinshobora gushiraho iryo zina. Uwo wa mbere nguhaye. Hari undi ntavuze hano muri paruwasi yayoboraga n'ubu ari paruwasi ayobora. Ku muryango we ntabwo yigera yandikaho
izina revera kuko benshi barabizi, ndabizi cyane. Yandikaho ngo senior pastor. Senior pastor, donc senior pastor kwa kundi ndaza kwisobanura mu kanya kugira ngo abantu babyumve neza, nubwo ni pastor ukuriye abandi. Ni senior pastor ukuriye abandi, ntiyashiragaho revera. Undi noneho yantangaje we nibazaho nkavuga ati abantu kuko bafite ishurirwa. Murabona ntago ari mu Rwanda we. Murabona ko akunda abana wakoze ubukwe. Papa wawe ari umushumba. Kuri invitation bahita bandika ngo amazina y'ababyeyi ati Reverend Pasteur runaka. Pastor agiye kureba invitation basohoye, asanga bashizeho Reverend Pasteur. Uzi ikintu yakoze? Yababwiye amagambo ntashobora kuzapfa nibagiwe. Yarababwiye ngo je ni nitwa Pasteur, ni nitwa Reverend, umwami wanjye azitwa nde? Suye murongo. Ni nitwa Reverend, umwami wanjye azitwa nde? Iyi Bibiliya uko n'ukuri n'abakozi b'Imana yewe banafite ikigero cyo hejuru, kuko icyo gihugu nkubwira uwo mukozi abarizwamo we arenze ubu ntago ayoboye paruwasi, ahubwo ayoboye regio presque igihugu cyose. Ariko yaravuze ati no, sinshobora kwitwa Reverend, umwami wanjye azitwa nde? Nitwa Reverend. Holy and Reverend is his name. Reka rero nsoreze kuraka mbere yo kubaza ikibazo ufite. Nagira ngo nereke abakristo ko noneho bakwiye kujya bandika mu nyandiko bakora. N'abapasteri n'abashumba barimo kunkurikira abaye b'amaparuwasi, yewe n'abapotre, kuko apotre nayo ni inshingano. Nubwo atari tite ariko hari abantu bafite izo nshingano zo kuba intumwa. Barahari, intumwa zirahari, zahozeho na n'ubu zizabaho, zirahari. Abakristo benshi batabize ngo umuntu ngo yitwa ngo apotre, ngo twaye ngo mwidini yacu ngo abitwa apotre ntabo dufite, ariko mufite abitwa Reverend. Jewe nkubwiza ukuri bantu munkurikirana, hako umuntu yakwita Reverend yafuma yita apotre cyangwa bishop cyangwa ibindi, ariko Reverend ni izina rya Yesu. Noneho murabona, reka ni izina ryanjye dufate ko nasengewe nabaye pasteur. Nabaye pasteur, apana niswe pasteur, nabaye. Buriya niswe na nabaye biratandukanye. Je m'appelle et je suis, c'est très différent. Parce que des fois ushobora guhamagara umuntu ariko atari kwari. Ushobora guhamagara umuntu umukristo ariko atari umukristo. Ushobora guhamagara umuntu pasteur, nkuko abantu benshi bakunda kumpamagara pasteur kuko babona yenda hari umuntu yibwira ko umuntu wese uvuga ubutumwa bwiza ari pasteur. None bakavuga ati pasteur, ariko je suis pas pasteur, sindi pasteur. Urampamagaye pasteur, but I'm not a pastor. Ntago ndi pastor. Naho dufate ko mbaye pasteur. Kwizina ryanjye ntago nzandikaho ngo pasteur Kirara Wilbert. Nzandika Kirara Wilbert entre parenthèses pasteur. Byaba bitandukaniye. Nico nshaka kugusobanurira rero noneho. Iyo shizeho pasteur imbere y'izina, ubyumve neza, ni titre. Niko niswe. Ariko iyo nkoze, uzajye mu bantu bize lettre barabikubwira, iyo nkoze entre parenthèses ngaragaje inshingano zanjye. Iyo ntakoze entre parenthèses, qu'est-ce que je fais? Ikintu nkora ni iki? Shora kwandika Kirara Wilbert, hepfo nkashiraho umuyobozi w'umudugudu wa Kigali, kabifata uko. Muri icyo gihe rwose cyankandika Kirara Wilbert ni pasteri umuyobozi w'umudugudu wa Kigali, biratandukanye muri lettre. Aho bitabyumvikana. Ndi pasteri koko, kuba utanyise pasteri suko ntari pasteri, aho ku pasteri sizina ryanjye. Ye nitwa Kirara Wilbert, ndi mwene so, ahubwo mfite inshingano zo kuyobora umudugudu wa Kigali n'urugero natanze. Niba nyoboye paruwasi kugira ngo uzantandukanye n'uyoboye umudugudu, ntago bigusaba kunyita Reverend, kubera ko hari iryo dini ryashizeho iyo structure yo kuvuga ati uyoboye umudugudu
ni pasiteri, uyoboye paruwasi ni umushumba. Mu gihe nzi neza ko ibyo bintu byombi ari bimwe, kugira ngo Theo wakuriye muri iyo system yumve ko mvuze uyoboye paruwasi, nshobora gukoresha ibintu bibiri. Nshobora kuvuga ati ni umushumba wa Kigali, ni urugero mu gihe Kigali, nanze kuvuga amaparuwasi y'abandi, ni umushumba wa Kigali. Theo hagiye izina rya rindi ninde? Ni Theo Uwiringiyimana Theogene. Ni Theogene Uwiringiyimana Theogene, umushumba wa paruwasi ya Kigali. Nuko ariko ntago witwa ngo pasiteri, kuko revera byomba barere byo ni birarenze. Ntago witwa pasiteri Uwiringiyimana Theogene, ntago ariko witwa. Njya numva abantu kuri za interview ku mbuga nkoranyambaga cyangwa kuri televiziyo ngo jewe ngo nitwa ngo pasiteri Kirara Wilbert. Ntago witwa pasiteri Kirara Wilbert, witwa Kirara Wilbert, uri umupastori. Okay, aho birasobanura ikintu nashaka kuvuga mu cyongereza ko gukoresha stewardship, aho umuntu aba ari umugaragu w'inshingano yahawe, ndetse no kugendera muri za nshingano akaba yazikoresha hirya yazo. Urumva hari kuba mu nshingano wahawe, ariko no kuba za nshingano nazo wazikoresha hirya yazo kubw'inyungu runaka. Nicyo twarebagaho, hari icyaha cyubahiro, nicyo twabonyemo. Hari ijambo wakunze kugarukaho uvuga uti ahazamo rimwe na rimwe n'ubwibone. Uyu munsi hari umuntu ubisobanukiwe, ariko barabimwita, cyangwa se afite n'izo titre yajyaga ahabwa, yahawe n'inshingano za organisation abamo, yaba idini abamo cyangwa n'iki. Azakora iki? Uyu munsi wenda nabyumvise, azababuza se ngo be kumwita. Hari ikintu numva umutima uhise umbwira. Uribuka Yesu bamwita ngo mwigisha mwiza. Ese koko Yesu si umwigisha mwiza? Haleluya. Yesu ni umwigisha mwiza, ariko yarabyanze. Ngo unyitira iki mwiza? Ngo nta nziza iriho keretse data, nta mwiza keretse data wenyine. Kubera iki se? Yenda nzaza undi munsi mbibereye. Ese waruzi ko Yesu ari data wa twese? Yesaya ibice 5:9 haravuga ngo kuko umwana tuvukiye duhawe umwana w'umuhungu, izina rye rya mbere azitwa igitangaza, irya kabiri azitwa umujyanama, irya gatatu azitwa Imana ikomeye, irya kane azitwa data wa twese uhoraho, irya gatanu azitwa umwami w'amahoro. Uwo mwana ninde? Ni Kristo bavuga. Ariko kubera ko Jesus Christ yaje kwerekana Imana yambaye umubiri, aca bugufi. Impamvu yabivuze urabizi, ni impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere nuko mu gihe cyose twambaye uyu mubiri, kuba beza ntibyoroshe. Kuki Yesu yasengaga kandi ari Imana? Question mark. Uyu mubiri twambaye ni utuma dusenga twiyiriza. Uyu mubiri twambaye uyu nguyu, iyo utabaye maso ukwereka ko hari icyo umaze. Yesu aravuga ngo umva nkubwire, unyitira iki mwiza? Abuze icyo asubiza. Kuko Yesu ni umwigisha mwiza. Kuki yanze ko abantu bita bigishwa kandi ari wo washyizeho ministeri? Ni washyizeho ministeri y'ubwigisha, ariko aranga ko Theo witwa umwigisha. Nubwo njya numva kuri radio aranga. Kubera iki? Kuko uyu mubiri twambaye tugomba kucisha bugufi, Imana igashigwa hejuru. Abantu barimo barafata amazina y'Imana bakayitirira, bakayishiraho, bakambara icyubahiro cy'Imana, kugeza ubwo umuntu batamwiserevera yumva yuko bamusuzuguye. Ariko Yesu umwami wacu yaranze ko abantu bitwa beza. Ubwe aravuga ati unyitira iki mwigisha mwiza? Nta nziza iriho keretse data wenyine. Reka duhe Imana icyubahiro, twe kwishira hejuru. Theo reka nkwere ku murongo dusorezaho, keka ufite ikindi kibazo wambaza. Ikibazo cyane ni cya kindi, abantu batuye cyangwa babayeho batozwa kuvuga aya mazina. Ngaho reka ngisubize wakibajije. Uravuze uti umuntu ubyitwa cyangwa se abatojwe kubivuga, bamenyereye kubivuga. Ndi imbere y'Imana kuko kumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana babihagarika uhereye nona. N'umurevera, abitwa ngo abarevera, yitwaga revera. Ndabivuga ku madini yose, nitaye aho usengera n'iki byose. Guhera uyu munsi mwange ko babita barevera, kuko iri zina ni rya Kristo Yesu.
ni rya Kristo Yesu. Abazabishaka bazampamagare, nzabaha uwo mwungeri w'i Burundi, bashakire nimero bazamwihamagarire wakoze iryo hishurirwa, wabwiye abana be, arababwira ati ni nitwa Revera umwami wanjye azitwa nde. Holy and reverend is his name, is the name of God, is the name of Jesus Christ, kuko Jesus is God. Nubutatu butagatifu ariko ni Imana yambaye umubiri. Jesus is God. Muri make nagira ngo abantu babimenye, babisobanukirwe, tumenye ukuri tw'ijambo ry'Imana. Imana ntabwo yitaye kuba wabikoraga, ariko kumenya ko ibyo wakoraga atari ukuri kw'ijambo ry'Imana, uhereye itariki ubihagarike. Reka ronse umurongo nsorezaho. Umurongo nsorezaho n'uyu, ni hahandi urebe Matayo 23 mu Kirundi 23. Ko ndabizi ko abarundi bari kudukurikirana. Umurongo wa 11 na 12 haranditse ngo ahubwo rero kwitwa ibyo byose, I'm reverend, you are not reverend, reverend to Jesus Christ. Nitwa dia. Hari nabonye ngo diakoni Kirara Wilbert. Nuruyo niho navuze ko nkoresha izina rya cyangwa ijyawe nta kibazo. Ngo diakoni wiringiye Imana Theo, diakoni wiringiye Imana Theo, witwa diakoni wowe ko witwa wiringiye Imana Theogene, Imana ukaburi diakoni, ese witwa diakoni? Yesu yarabyanze. Kandi impamvu yabyanze nuko abantu barimo kubirisha bitari mu nyungu z'ubutumwa bwiza. Ahubwo uruta abandi rero Theo, muri mwe ajya bo mugaragu w'abandi, ajya bo mugaragu wanyu, ushaka kuba mukuru muri ibi bintu abo mugaragu wanyu. Wacyumvishe Yesu wumva ukuntu atandukanye n'abantu. Waruzi ko pasteur ubundi ari umugaragu wawe, serviteur. Ariko uyu munsi yenda izabindi topic, usanga umupasiteri cyangwa se umwungeri ntago ari gukora inshingano ze, arakama niza ataragiye. Ntago bibaho kugira ngo ukame ikintu nuko kiragira. Uri pasiteri wanjye ntuzahomba ntaki, ibyo ni ibindi, ibyo tuzabireba. Donc hari ibintu bitari biblique. Hanyuma umurongo wa 12 ngo uzishira hejuru azacishwa bugufi, uzicisha bugufi azashirwa hejuru. Twicishe bugufi muri uyu murimo. Aya matitre yose twiha, ndimo ndasoza, aya matitre twiha ntabwo Yesu yayemeye. Yesu arashaka ko ukora inshingano yaguhaye. Inshingano yaguhaye si uko bakwita runaka, ahubwo nukuba ugomba kuba we. Yesu aguha umugisha. Kereka hari ikindi kibazo ariko kidahari ndumva twasoza, ndumva bisobanutse, ntacyo nasimbutse, ndumva umutima wanjye umbwiye ati stop. Imana ibahe umugisha. Dushimiye cyane mukozi w'Imana mwene data uko twagiye tubigarukaho. Amatitre ndetse rimwe na rimwe bishobora kuba byateza icyo nakwita ngo deba, ziremewe mu bitekerezo. Bashiremo comment, badoma commentaire uko wajyaga wita cyangwa uko wajyaga witwa, bitewe naho uri, bitewe nuko byumva. Ni uburenganzira bwa burafunguye. Twazongera tukagaruka tukaganira kuri iyi ngingo habonetsemo ibibazo twagaruka kumubaza. Kandi turabashimiye mwese bakuri iki kiganiro. Dushimiye mwene data waduye iki kiganiro. Turagushimiye nawe wari kumwe natwe. Imana ibamugisha. Tugiye gusoza dusenga, hanyuma Imana yacu ikomeze kubana namwe kandi tubasabira umugisha kuko mwazaye Imana. Imana ikomeze kubagirira neza. Turatekereza ko tuzongera guhura nabwo dukomeza kuvuga kubwo kwagura ubwami bw'Umwami wacu Yesu Kristo. No kugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa ibintu barimo, batazamera nka bya byose yavuze abantu bandi bazize kutamenya. Amen. Nikarimu kugisenga. Mana turagushimiye imbabazi zawe ku bugingo bwacu. Uri Imana yacu bwite, uri Imana itugirira neza, uri Imana ituba hafi. Ndagushimiye ko ubutumwa umpaye kubutambutsa, narabyifuje inshuro kenshi ariko igihe ni iki. Ndagushimiye Mwami ko bikoze, ndagushimiye ko wabanye natwe. Abumvise aya magambo bari ingeri zitandukanye. Harimo abashumba, abo bita abashumba ariko ubundi nabungere nk'uko ijambo ryari bigaragaza. Hari abarimu kandi uwo murimo bawukora, hari abadiakoni, hari intumwa,
hari abigisha, abo bose ubahe gusobanukirwa ibi, kuko uradusaba ngo twicishe bugufi hanyuma udushire hejuru. Ntabwo amatitire wayemeye, ibyo ni ibintu twabonye mu ijambo ryawe, ariko ndakwinginze ngo abantu bahe gusobanukirwa mu izina rya Yesu Kristo. Umwuka wawe wera aba ari ubasanga arushaho kubasobanurira. Dukomeje gusengera ubugingo bwacu rero, komeze kuturinda ibyaha n'ibisa nabyo, ariko duhe kubabera nk'uko uri wera. Urakoze kuko uri Imana yacu bwite rero, komeze kubana natwe muri byose mu izina rya Kristo Yesu. Amen.